Hari umwami wa kera, yari umugwaneza, hari kuri Noheri, areba umutindi, yaratoraguraga udukwi ku kwezi, imbeho yari nyinshi, yendaga no kumwica, yaratoraguraga udukwi ku kwezi, imbeho yari nyinshi, yendaga no kumwica, nuko abaza umwambari w'umuhungu muto, ati uriya mutindi uzi iwabo mbese? Undi aramusubiza ati yenda hazi, aba mu kirorero cyo hirya y'umusozi. Undi aramusubiza ati yenda hazi, aba mu kirorero cyo hirya y'umusozi. Ati ngwino mwambari tumugemurire, nzanira amafunguro n'ibyo kunywa n'inkwi. Barahagurukana badatinya imbeho, kandi bihanganira umuyaga w'icyago. Barahagurukana badatinya imbeho, kandi bihanganira umuyaga w'icyago. Nyuma umwana ariheba atakira umwami, ati imbeho iranyishe biramera bite? Nuko aramubwira ati yushe ngaho mvuye, ubunyinya bw'imbeho ntabwo buri bukwice. Nuko aramubwira ati yushe ngaho mvuye, ubunyinya bw'imbeho ntabwo buri bukwice. Umwana abigenza atyo agera ikirenge mu cy'umwami shebuja, maze ashira imbeho. Umwami n'umwambari baca mu rubura, bajya aho umutindari baramugemurira. Umwami n'umwambari baca mu rubura, bajya aho umutindari baramugemurira. Natwe inshuti za Yesu twe kwimenya ubwacu, nk'uko twababariwe tubabarirane. Abajyana na Yesu gutabara abandi, nabo bazagabana umugisha w'Imana. Abajyana na Yesu gutabara abandi, nabo bazagabana umugisha w'Imana.